reka nkwifuriza muri muno dukomeje kubana ku Vano TV tugushimire ko ukomeje kutwereka ko dukurikira waba warakoze subscribe cyangwa se utarayikora kuri ya gahunda yacu yo gusobanura amazina tugeze ku izina Hortense. Hortense ni izina rifite inkomoko mu kiratini ku ijambo Hortensius bishaka gusobanura uvuye mu busitani. Hortense abari umukobwa uzwiho imico myiza mu buzima bwa buri munsi kandi kwarangwa no kudatinya no kwiyemeza akihe inshingano kandi agashirwa ruko azitunganyije uko abisabwa. Hortense kandi akunda kujya mu bitekerezo cyane kandi akishimira kunguka ibitekerezo bishya mu mibereho ya buri munsi. Arangwa no kugira amatsiko kandi arangwa no kwiga, mbese ngo ikintu kibaye cyose aba yumva yagikuramo isomo. Mu bisanzwe kandi ngo ibintu bijyanye n'umuco ababyitaho kandi abiha agaciro ku buryo yumva ikintu cyose yatojwe akiri umwana yagikurikiza kugeza ashaje. Hortense kandi ngo ntabwo akunda gusaba ubufasha cyangwa inama, ahubwo yumva yakwigira mu bisanzwe kandi ngo bikunda kumuhira. No mu mashuri ngo abakunda kwiga wenyine, ashishikariye umudendezo, mbese abayumva iyo yigenga aribwo yiyubashye birenzeho. Hortense kandi ngo abakunda kwishimana n'inshuti ze kandi abayumva yahorana ibitwenge mu buzima bwa buri munsi. Mbese ngo mu busanzwe ngo abakunda kuryoshya bwa buzima burimo ibibazo ntago ababwifuza na gatoya. Kuko twavugaga nyine ngo ari umuntu utuje, aho buri wese utamumenyereye abashobora kumutinya, ariko ngo ni umuntu mwiza utagira ikibazo na kimwe mu buzima busanzwe. Dushoje dusuza abantu bose bitwa ba Hortense, tubifuriza amahoro y'Imana. Nawe izina bifuza ko tugusobanurira haba inkomoko n'ibiranga baryitwa, ubicishe munsi y'inkuru umwanya ugenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubiza ubutaha. Turabashimiye.